ndagenda kuwa mbere iryo joro nibwo yanteje nyine abo bantu, mbona ndafashwe n'abasirikare, imodoka ya gisirikare iparika mu rugo. Nagiye nabi, mu by'ukuri ntabwo ari ibihishwe, nagiye nabi kandi ari nawe. Urumva usibye nanjye n'undi, kumva umuntu utekereje guhungabanya umutekano w'iki gihugu naho tugeze, urumva nawe ntabwo wamureba neza. Mbega ngewe Cabugufi naba kandi mparanira iki kindi kirenze umutekano mfite naho ngera banyakira? Naba mparanira iki muri iyo mitwe yindi kugira ngo nzabe generali, nzabe meya, nzabe minisitiri w'intebe, aba ari byo bihembo mbona? Ni ukugira ngo bameze amaboko ubona ntafite. Igihe nabaga ndi mu ivugabutumwa ntabwo uyu mugore byamuheshaga amahoro, ni ibintu yari yaratangiye kera, akazana abagabo nyine inyuma, akazana abagabo mu rugo rwanjye, bigera naho abana bamufatira muri shambure yanjye. Uyu munsi rero ikigeragezo ndimo ntabwo ari ikingusha cyangwa ngo kince intege, ahubwo ubu nibwo nagira imbaraga zo gukorera Imana. Cabugufi uraho? Ndaho muvandimwe, bwakeye neza rwose, ndaho. Makuru y'iminsi se? Makuru y'iminsi ndaho mu buryo busanzwe, ariko ntabwo byambereye byiza nk'uko byakagombye kumera. Bakunzi bacu, bakunze b'Isezerano TV, twongeye kubasuhuza kandi tubashimira uburyo mukomeza gukurikirana ibiganiro byacu. Uyu munsi twanyarukiye mu karere ka Musanze, twagiye gusura Cabugufi. Ni umwe mu bantu bafite ubuhamya bukomeye cyane, ngira ngo mwarabukurikiye ko ibibazo yaje kugira. Duherukana mu kintu tubwira ko hari ubundi buhamya abona Imana irimo kumuremera. Uyu munsi twamusuye turagira ngo atubwire neza uko bimeze. Cabugufi, duherukana mu Kinigi, nyuma yaho ubuzima bwaje kumenya. Duherukana tubwira ko Imana igiye kukuremera ubundi buhamya bushyashya. Ubu bihagaze bite? Mu buryo bw'umwuka nk'umunyamasengesho cyangwa nk'umukozi w'Imana, iyo turi ku ruhimbi tuvuga ubutumwa, wumva mu mwuka nyine wafashwe gutyo ku gicaniro, ariko utazi ireme ry'ibizaba. Mu by'ukuri twavuganye ko hari ubuhamya bushya Imana igenda itegura, ariko uko twatandukanye nyine biri, nasohoweho n'ikintu gikomeye cyanguyeho nk'umusozi. Nanjye numvaga mu buzima bwanjye, mu mibereho ya muntu bitambaho, ariko naje guhura nabyo. Muri make muvandimwe, ni nayo mpamvu nsanze aha ngaha. Ibyo byanteye n'igikomere cyo kuba nsanze mu buhungiro, narataye urugo rwanjye. Siko duherukana mbabwira ko ntuye Rubavu, ariko ubu nkaba nyine ndi mu karere ka Musanze. Mu by'ukuri nanjye nabonye bingwiririye nk'umusozi, ariko Yesu yakomeje kuba hafi yanjye. Turagira ngo noneho dusobanurire byagenze bite, ku buryo uravuga utundi mu buhungiro, muheruka mba Rubavu, ubundi Musanze. Byagenze bite kugira ngo bigeze n'ubwo ujya mu buhungiro? Nk'uko ubibonye, burya nuko ntawivuga mabi cyangwa ngo yivuge byose, ariko nari nsanzwe mfite ikibazo cy'amakimbirane mu rugo. Ni nayo mpamvu rero mu buryo ntazi bitateguwe, nahuye n'ikibazo ari ku itariki ya 6 mvuye muri paruwasi ya ADPR yitwa Mutake, ni mu Ngororero. Ntashye rero icyo gihe nibwo nageze mu rugo, mpasanga umudamu n'abana nk'uko nabasize, numvaga ari nta kibazo. Hanyuma rero mu by'ukuri buriya ndi umukozi w'Imana, nubwo abantu nyine ubona bafatira hejuru ikintu ntibajye agaciro, ariko nyine imitima y'abantu ntabwo imeze kimwe, n'uwayiremye ntiyayiremye kimwe. Ni nayo mpamvu n'agakiza kacu katagomba kuba kamwe. Ni ukuvuga ngo nubwo nkijijwe, ariko umudamu wanjye ntabwo akijijwe. Bizwi n'itorero ryanjye kuko kenshi yagiye agirwa inama, ariko inama yahawe ntiyagenda azumvira, cyane mu kibazo cy'ubusinzi, ndetse akagenda ashyirwa inyuma y'itorero kenshi.
ibyo rero byagiye bimbera ikibazo cy'ikigeragezo. Numva nawe nimba ndi umuvugabutumwa ku rwego ngezemo rwa international ukagira n'umugore w'umusinzi, ni ikintu gikomeye cyane. Hari umuntu yakwita nk'igishakwe, niko Paulo yavuze. Mu ncamake rero ngeze mu rugo ntabwo byambereye byiza, kuko n'ubundi yari avuye mu kabari, ntabwo yanyakiriye nk'umugabo uvuye mu butumwa, cyane ko we nta n'icyo bibamubwiye. Ubutumwa bwe ni inzoga, ni mu kabari. Hanyuma nzanaho impaka rero zaturutse kuki, nuko ntaha byari mu ijoro, urumva hari kure n'imvura yaguye, nari niriwe mu giterane cy'ivugabutumwa n'ubuyobozi bwite bw'umurenge bwari buhari, kuko cyari igiterane cyo gufasha abatishoboye mu kubagaburira no kubaha ibyo bambara. Ngeze mu rugo mubaza impamvu zitumye abana baba bagiye mu bikoni kandi bwije, ntabwo yaje kunsubiza neza, yansubizanije kamere mbi. Muri uwo mwanya rero nari ndimo nganira n'abana mu buryo busanzwe. Urabona mfite abana batoya kandi biga muri gahunda ya leta bijyanye n'ababyeyi n'abarezi. Uzi ko icyo kintu bamaze igihe nyine bagikangurira abantu uburyo ugomba kuganiriza abana, uburyo bakurikirana amasomo. Nzi ko nawe uzi ko ariko gahunda ya leta ubiteye. Igihe rero naganiraga n'abana cyane, kuko nkunze kuba ndi no mu manama kenshi y'ibigo bigaho. Igihe naganiraga n'umwana rero mubajije impamvu zitumye abana bateka ijoro kandi yiriwe mu rugo, ahita anyuka inabi, ijambo rikomeye. Arambwira, umwana umwe twari twicaranye no mu minsi yashize, niwe twari tubanye muri Mabuso. Uwo mwana rero, uwo mudamu ahita ambwira ngo nimbaze nyir'urugo rero yavugaga yari uwo mwana. Ndamubaza, se uyu mwana yaba yaragusimbuye ryari, yabaye nyir'urugo ate? Uwo mwanya ni ibintu bigaragara rero, nubwo wenda mbifatiye hejuru, ariko ni ibintu uyu mudamu yari yarateguye kera, niko nabibona. Yahise asohoka, numva aravugana n'abantu kuri telefone. Nyuma yaho niho naje kumenya ko bari abayobozi bamwe mu gisirikare hano mu karere ka Rubavu. Arahamagara ngo nabahaye amakuru ku gihe, ngo none ngo ntimwabyitaho, ngo none ngo wa mugabo ngo araje, ngo ageze mu rugo, ngo ubu ngo yahoranye ngo n'abana, ngo ari kurema inama, ngo ari kuvuga ngo Ruhengeri ngo yafashwe, ngo basigaje gufata ngo Gisenyi, ngo barasanga navuyemo umwuka, ngo rwose ngo muntatabaye ngo mwasanga hanje ngo hageze ahacecekirwa. Kweri njye sinamenye n'ibyo ari kuvuga, ntabwo nabimenye, kuko numvaga ibyo ntaho mpuriye nabyo, no mu nzozi zanjye nta birimo. Ngiye kumva rero, ubwo nawe urabizi ko hano hari ibitero by'abacengezi, numva nshize muri kesi ikomeye cyane, kandi iri no muri situwasiyo igaragara. Urumva ni ikintu kenshi shitani amaze kugeza mu ngo z'abantu benshi. Ndumva atari nanjye gusa, niba nta washinjijwe wenda nk'ibyo nashinjijwe, ariko kenshi mu ngo nyinshi abagore barashaka ibintu birazamura ikintu kugira ngo umuntu arusheho kuba yacibwa umutwe. Rero mwene data, nk'uko twaherukanaga, ntabwo iki cyabaye ikintu kisa n'igitunguranye, kuko nanakubwiye mbere ko ari ibintu yateguye kera. Twagiye tugirana amakimbirane guhera, mbega akomera nko guhera mu 2010. Hari ibimenyetso n'abantu bagiye batugira inama ariko zikanga. Nyuma yaho rero uzi ko nyine ivugabutumwa ryanjye ryagutse. Nari mu ivugabutumwa mu gihugu cya Kenya ahitwa Eldoret. Mvuyeyo nsanga umugore igihe yari yarasigaye yafashe umwanya nyine, urumva ntabwo ari icyo yarafatiyeho, yibaruza no ku mutungo, kandi ku mutungo bwite utimukanwa. Twagiye tuwugura, ntabwo ari uwo twahawe n'ababyeyi. Muri uko kuwugura rero, we
igihe cyo kububarura ngo tubone ibyangombwa by'ubutaka twatangiranye dosiye nabo tugira ngo duhindure nabo baraduherekeza, ariko nyuma y'aho idosiye iza kuba ingaru. Ibaye ingaru kugira ngo bongere bayigire neza, nibwo nagiye mu iryo vugabutumwa. Umugore rero mu kujya korotira cyangwa se kubikurikirana yahisemo gukuramo amazina yanjye, ntiyagira n'umwana mu bo yabyaye agira umusigire, ubwo abyibaruzaho. Aho mbimenyeye rero kuko hari n'imitungo imwe twagiye tugurisha mu buryo bw'uburiganya nk'ubwo afata amakeredi ntazi, mbona ni ikibazo cyazatuma abana basigara iheru heru, ubona ko nta n'amaboko ngira kamemu sinabahingira nta kazi mfite. Ndabikurikirana rero nza ku bubiko mpamo bw'impapuro i Karongi nabo barabizi ko nabagezeho kandi banyakira neza, bumva ukuri kuko nari mfite ibimenyetso bihamya ko umutungo twawuguriye abana. Ndawutambamira rero aho abimenyeye, ni nabwo yashoje mbega iki kintu agira ngo byibuze abonye ko angushije muri yatuma wenda n'abacyumvise byambera ikibazo cy'ubugambanyi. Ubwo nibwo yahise ko ateguriye gahunda wenda ngo ankure mu nzira, azabone uko abana ni batoya azabigarurira. Muri ubwo buryo rero urumva ni ibintu yatangiye kera, ni ukuvuga ngo ibipapuro by'ubutaka niwe ubifite, ariko mu by'ukuri nari namaze kubitambamira. Ubu barabifite no mu karere barabifite, ahubwo ikibazo gikomeye cyane akwereka ko ibi bintu byateguwe kandi uyu mugore akaba afite n'abamuri inyuma. Nuko akimara kumenya ko natambamye, natse na sinyasiyo yo kwaka ihamagara ngo tuburane uwo mutungo bijya ahagaragara ujye mu maboko y'abana, ndagenda kuwa mbere iryo joro nibwo yanteje nyine abo bantu, mbona ndafashwe n'abasirikare, imodoka ya gisirikare iparika mu rugo. Nagiye nabi, mu by'ukuri ntabwo ari ibihishwe, nagiye nabi kandi ari nawe. Urumva usibye nanjye n'undi, kumva umuntu utekereje guhungabanya umutekano w'iki gihugu naho tugeze, urumva nawe ntabwo wamureba neza. Rero ukuri kwagiye ahagaragara, ngira umugisha wo kuba dufite leta y'ubumwe. Imana yarakoze kuyiduha, abanyamategeko nyine babigiyemo, inzego z'ubutabera ziracukumbura zisanga ibyo ndegwa ari ibinyoma bishingiye ku makimbirane y'ingo amaze igihe. Nibwo rero nagize umugisha mbona barandekuye. Biranashoboka wenda kuba ari procedure ndimo, ariko mu bigaragara nuko ikinyoma cyagaragaye, kuko iyo mba ndi umunyakuri w'ibyo nshinjwa ntabwo ubu mbonye hano mu buhungiro mba ngifunzwe cyangwa narakatiwe. Mu by'ukuri rero ibi bintu nanone bikava kuba igihe nabaga ndi mu ivugabutumwa, ntabwo uyu mugore byamuheshaga amahoro. Ni ibintu yari yaratangiye kera, akazana abagabo nyine nshinyuma, akazana abagabo mu rugo rwanjye, bigera naho abana bamufatira muri shambure yanjye. Ibi rero kugira ngo hamwe n'ikimwaro n'ubugome wenda muri kamere muntu aba yari yisanganiwe, nibyo byatumye kubonye n'abana batwangaza, abana arabanga mu buryo bukomeye. Niyo mpamvu rero mwene data tukiganira, ngira ngo mbwira abanyumva badukurikiranira hafi, kugira ngo bere kujya bafatira ikintu hejuru, yaba umuyobozi, yaba umuturage, rubanda rwose, abantu bajye bimbika, bace mu bintu babikurikirane. Hari ikintu nkanjye nk'umuvugabutumwa ntakagombye kuba nakwatura, urumva nta n'icyo byagombaga kuba bimariye, ariko nanone iyi yari isaha yo kugira ngo wenda icyari gihishe kijya ahagaragara. Ni nayo mpamvu rero mbwira abantu bazankurikirana, ntabwo iki ari ikintu cyapangiweho, kandi nk'uko nawe ubyumvise, ntabwo waba ufite umutima wo kubaka cyangwa se wo kugira ngo ejo hazaza abana bawe bazagira uko bamera, ngo ugerageze kugira ngo wibaruzeho imitungo cyangwa ushake no kwicisha umugabo wawe cyangwa se w'abana.
ugamije kugira icyo ugeraho cy'inyungu zawe bwite. N'ayo makuru rero ibyo byo kuba baranamufashe ni ibyabaye tariki ya 2 z'ukwa munani. Tariki ya 2 z'ukwa munani nibwo narindi n'iwanyu muri paruwasi yitwa Karugira ndaho mwivugabutumwa, nibwo icyo kibazo cyaje kubaho cy'abo bagabo nyine nawe. Hanyuma ntashe ku itariki ya 7 kuko nari mafite ivugabutumwa rizamara iyo minsi, nabisikanye nawe ava duhurira muri Musanze, ava Rubavu agiye mu gihugu cy'Ubuganda. Aho mu gihugu cy'Ubuganda yamaze y'ukwezi, kandi nawe uzi ko imipaka kugeza ubu ntawemerewe. Ikintu rero cyanteye agahinda nuko abayobozi bagiye bafatira hejuru, ntibanamubaze n'impamvu we yambuka imipaka akajya muri za Kampala akamara ukwezi yibereyeyo, ariko yaza ku kinyoma zamuriyeho ako kanya bagahita bacyakira. Ariko nabo sinabarenganya kubera ko Bibiliya iravuga ngo aho guhishurirwa kutari abantu bigira ibyigenge. Ni nayo mpamvu rero afite n'umwuka mubi, afite andi mapu wisansa akura mu bapfumu, yazaga nyine bikagenda gutyo. Kuko gitumye ubona ndi mu buhungiro no ku itariki ya 2 mfite ibimenyetso z'uku kwezi turimo, yafungiwe ku mupaka wa Cyanika umunsi wose. Hanyuma abo muri inyuma nibo bamukoreye ubuvugizi nyine mu buryo bwo kwambukiranya imipaka mu buryo butemewe. Nabwo yarahiriwe rwose, nibifatika, mfite ibimenyetso, nawe ubikurikiranye hari Cyanika baguha ishusho yabyo, kuko yarahiriwe umunsi wose. Agahinda rero mvuga nkubwira kana narandenze kaba nk'intimba, nuko abantu batabaza uwo muntu ikimujyana mu gihugu cy'Ubugande. Ariko nge yanshiraho ikinyoma bakacyakira, kandi nzi ko igihugu cyanjye ndakizi, ndagikunda, nkunda n'abanyarwanda bose. Ikindi ugereranije nuko nsanze aha, ubonye mfite umutekano, nta kibazo mfite. Aho ndi abayobozi barabizi. Mbega ngewe Cabugufi naba kandi mparanira iki kindi kirenze umutekano mfite naho ngera banyakira? Naba mparanira iki muri iyo mitwe yindi kugira ngo nzabe generali, nzabe meya, nzabe minisitiri w'intebe, aba ari byo bihembo mbona? Ese abo bantu naba ngenda kugira ngo ntatire igihango cy'ubumwe bw'igihugu leta y'ubumwe yaduhaye? Ni ukugira ngo bameze amaboko ubona ntafite rwose kabisa. Ni nayo mpamvu mu buryo nk'ubu muba mwacukumbuye mujye mudutangira ubuvugizi cyerekana ko nimba hari amakimbirane y'ingo, abantu bakagombye gutandukana no mu mahoro. Byiza rwose, systeme y'abazungu burya nabonye ari nziza, guhana igihe ariko abantu bagatandukana mu mahoro. Utanze n'icyo wabyaye, kandi nicyo cyaha Imana yanga urunuka. Uzi kugira ngo wanjye icyakuvuye mu nda, umwana watwise amezi 9, umwana wagiriye ku gise, ariko usange ni ikibazo. Rero abumvira amakuru hejuru cyane ko mu banyamadini hari igihe wumva ibintu ngo byacitse, ngo noneho runaka ngo ishano ryaguye. Oya, kugeragezwa si ukugwa, kandi n'abatubanjirize niyo rembo bagiye banyuramo. Uyu munsi rero ikigeragezo ndimo ntabwo ari ikingusha cyangwa ngo kince intege, ahubwo ubu nibwo nagira imbaraga zo gukorera Imana. Mwene data rero nagushimiye kuba wumvise aya makuru, kuko twagiranye n'ibihe byiza, ukaba wongeye kunsura. Muri make rwose nta kibi nigeze nifuza kuri uyu mudamu wanjye, nta nicyo nifuza, nta nicyo nzarota, ahubwo wagira umugisha hari hamwe no gusenga Imana ikamugarurira umutima, akava ubuzima akajya ibuntu, nabyo byaba byagira agaciro kandi bigatanga isura nziza. Ariko n'ubundi umwana wo kurimbuka we biranashoboka kuba yanabariho, kuko Bibiliya iravuza, nasomye Bibiliya irambwira ngo ababi bazagumya kuba babi, n'abeza bagumye kuba beza. Naha rero nsanze kuri aka kanama mu buhungiro,
mani kumpera imigisha sinzi wenda niba hari kundi wabyumva. Ntabwo ari ibintu byoroshye, ndumva waraciye mu buzima bukomeye. Ubundi umudamu mwe mufitanye abana bangahe? Kuki wahisemo ko ufata abana mukajyana? Ese bose abana bose mwarazanye cyangwa hari abasiganye na mama wabo? Okay, uyu mudamu tumaranye imyaka isaga 20 kuko umwana wanjye w'imfura yarashatse ubu ari hafi no kubyara, abo ndi kumwe ni 4. Sinzi wenda uko waba ubyumva, abana burya ni nayo mpamvu nakubwiye ngo ikintu kigira ishusho yacyo. Urumva aba bana nubwo wenda we atabyumva kubera iyo mwuka mubi uturuka kuri shitani uba ahanganye nawe ashaka no kumwica urupfu rutari rwiza. Ni ukuvuga ngo abana banjye mu mibereho yabo burya umwana nawe ababona. Abana banjye ni bakuru, abareba ikiganiro se iminsi umubyeyi abamwitayeho. Mu by'ukuri rero maze gusaba ubusabe ku murenge wanjye wa Rubavu, twari kumwe n'umuyobozi dafu no mu buyobozi bwanjye bwite bw'itorero rya ADPR, twagiye inama nsanga nta bundi buryo ku buryo ku mpamvu z'umutekano wanjye bwite, kuko ndetse n'uwe kuko wenda havuka ikibazo kuri we bikitirirwa jyewe, cyangwa se havuga ikibazo kuri njye bikitirirwa we, mpitamo kuba ngiye ku ruhande kugira ngo byibuze nanjye ndebe ko nashira ubwenge kugiye. Urumva ukwezi kose kurenga umuntu agufungishije, mwarashakanye, mwaragize gute, mwarabyaranye, nta kindi cyiza kiba giteguwe aho ngaho. Uyu munsi wavuze uti nazanye n'abana 4, hari n'undi wagize, hari abasiganye na mama wabo? Nta n'umwe, abana bose turi kumwe tubyaranye imbyaro ni 7. Hari inda yavuyemo, ubwo niyo ya 7, hapfa umwana umwe, abandi 5 rero nibo abo ndi kumwe na 4, uwa mukuru wabo akaba yarashatse. None wavuze uti ni mu buhungiro, ubuzima bwa hano bumeze bute nyuma y'uko utaye urugo uraje mushatse ahantu mwamwihishe, ubuzima bumeze bute? Urumva ni ubuzima bugoye kuba wari mu rugo rwawe kandi ugasembera, ni ubuzima bugoye, ariko hamwe no gusenga nta kinanira Imana. Mu minsi ishize hano undi mugenzi wawe twaraganiriye nawe nimba Cabugufi nta maboko mfite ariko Imana ifite amaboko. Ubwo rero ntabwo ari byacitse ngo birakomeye, kuko igihugu gifite umuryango mugari, aho ugeze nk'inyangamugayo ugenda wisanga. Nubwo ntaramenyekana cyane nabo ndi kumwe nabo, ariko ubuzima turimo turabumenyereye. Ndumva bitoroshye. Uravuga uti turabumenyereye, ariko ubuzima bwo kubaho utari iwawe kandi wari uhafite, ntekereza ko aho muri ntaho mugira muvuga muti turaca igitoki munsi y'urugo, ntekereza ko atari ibintu byoroshye. Cabugufi mu by'ukuri kurya no muri ubwo buzima nubwo uvuga uti aho ngera ndisanga abantu, ariko ntiyari bwo biba bigize. Rega n'abana bakeneye n'umwenda wo kwambara, ese amashuri y'abana bo bimeze bite? Ndumva ngiye ku bwanjye atari ibintu byoroshye. Ntabwo byoroshye nk'uko ubibona, kandi nanjye mbona bitoroshye. Ndahangayitse, ni umubabaro, ariko utambuza gusenga. Kandi Pawulo niwe wavuze ngo mbonye yuko imibabaro y'iki gihe idakwiriye kugereranywa n'ubwiza tuzabona tugeze mu ijuru. Tukiri mu isi rero, Imana iragenda igira icyo ikora muri ubwo buryo. Wenda nk'uko twahura nawe nk'umuvandimwe, nimba mbonye 1000 kiraba kibaye cy'abana, gutyo hamwe n'abakozi b'Imana abandi bamaze kumenya aya makuru, hari ukuntu wenda ubona ukabona nawe hari uko asunitse n'ikiro cy'umuceri abana bakarya. Ariko mu by'ukuri mbivuge kandi n'abandi bankurikirana bazabyumve, ibihombo bibaho ku isi byinshi, ariko nta gihombo kibaho nko guhomba umugore. Urumva ni igihombo cyamfashe gikomeye cyane. Rero muri ubwo buzima ubonye mpangayitsemo, kandi koko nawe urabibonye, ndaho ni ukusenga Imana igaca izindi nzira. Nizivuga ngo ica inzira aho zitari. Ubwo rero aho zitari ni naho nanjye iri kumparurira akayira,
nkabona abana bariye ibijumba, nuko nibwo buzima tubayemo. Ndakodesheje nyine, urumva no kubona ikode nabyo ntibyoroshye, nubwo nsanze aha ngaha ariko n'inzu zaho zirahenze, amazu yaho 20,25 ntabwo biba byoroshye, ariko niringiye Imana ko hari ikizakora. Mwabyumvishe rero, mwumvishe ko ubuzima Cabugufi abayemo mu by'ukuri atari ubuzima nk'ubwo yari abayemo, ubuzima bwo kuvuga ati nahunganye abana bane ndi mu buhungiro, imibereho ntago yoroshye. Ntekereza ko hari uko bwumvisha ubuhamya ushobora gukorwaho. Ese Cabugufi, niba hari umuntu ukozweho n'ubuhamya ndakavuga ati reka nibura nohereze n'icyo kiro cy'umuceri, umuntu yakubona gute? Aderese yanjye irahari, mfite telefone, nagize umugisha kuko nakubwiye inzego nari ndimo bamaze kumenya ko ibyo ndegwa batabiha agaciro cyane. Telefone yanjye ntabwo bayingomwe, ubutabera bwarayinsubije. Nimero yanjye wari uzira cyakora ni 0788 46 62 98 07 3 09 58 0 nasubiramo 0788 46 62 98 0788 3 09 58. nuko niyo aderese yanjye mfite. Reka tubashimire mwese abakomeje gukurikirana iki kiganiro ku Isezerano TV, kandi nk'uko musanzwe mugira umutima wo gufasha ababaye, umutima wo gufasha abari mu bibazo bitandukanye, twizeye ko n'uyu muvandimwe Cabugufi hari icyo muzamufasha, kandi twizeye ko azatanga ubuhamya ko hari icyo Imana yamukoreye. Reka rero tugushimire, kandi twizeye ko muri ibi bihe bitari byiza, wenda ari ishuri ry'Imana ariko rizajyaho rikarangira. Nta kitagira iherezo, igitangira kigira n'iherezo. Numva nta n'impungenge mfite, bizarangira rwose, kandi mfite ibyiringiro kuko hari icyo nzashima mu Imana, nk'uko nawe ugiye ubivuga. Kugera kure siko gupfa, kandi imibabaro ndimo sinjye ibanjirijeho cyangwa iherutseho. Nk'uko natangiye inzira y'agakiza, nagiye nsoma ibitabo by'umugenzi, Bibiliya n'ahandi. Ndumva mwene data ibi bitanje intege, imbere haracyari amashimwe, kandi ndumva nk'uko wabibonye ko ureba n'abana, turacyakomeje gusenga. Imana iguha umugisha rero kubwitange wagize, kandi rwose nawe Imana izabiguhembera. Murakoze cyane. Amen.